Ndi kumva urukundo rwanjye ruri kubyimba cyane, rukabyimba, rukabyimbuka, rukabyimba, rukabyimba rwose. Mana we, ewe ga we, aroroshe. Ayiwe, agize ati Aroroshe. Aroroshye we. Ego, mukobwa ngo aranyica mu magara, impande zose zikazamuka, nkumva ntabwo ntunganye mu mubiri gwanjye. Sinjyewe urarota mubonye, namuzaniye bureba, muzanira swagger, muzanira potential. Nimubonaho ndumva ibintu ari iwane. Mana yakoze akazi kenshi koko, imurema mu ishusho y'Imana koko, nawe njye ndemye muri ryangombwa. Ikiniga kiramfasha. Siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibi se. Umva se chérie. Urashonje? Urashonje? Ingosha, urashonje? Njyewe ndashonje maze. Ndagapfusha rukara, njyewe kugira ushonje nakamana ingurube nkaguha amata gaza. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Sasa uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers Maserati. mu gihe cy'icyumweru? Uzwi muba muri kuneza twaducana utu wese. Here's 10 Yi! no Ya! Lionel Messi. Reka twikomereze gutya. Imana irambwiye ngo hari n'inzu Imana iguhaye nziza iri mu rupangu, inzu nziza cyane, nabonaga ari inzu nziza. Bwana asifiwe, nimvuga inzu mubashe kuyi Hehe! Paripa hiliwa bo shiva nela hauhai edebo fami ele uhai ezebai le uhai ebo euhashia na uhale bobo hele ya baba ya sikare bo destikere bo Hehehe, ha ha. Jesus. Bwana asifiwe. Kilimani namye ngo ntabwo urambara nta nubwo uraseka. Ayiwe! Irongeye itugiriye neza. Irongeye itu Akanyanga mu mutara ndakakuroga. 15,000 mbibone muri izi ntoki. Hino uko niko nutangiye kubishyira ku rundi rwego, ubwo biragenda gute? Barahubwo inoti zigira vuba, izi ntoki zikeneye amafaranga. Codo Rwanda. Cyangwa anda uri kujugunya nk'uri kujugunyira imbwa. Wagihorera sundi ko nakubonaga mu rugo, umudugudu usigaye urabaye. Nabaga i Bugande. Eh, Buganda kabisa. Ngaho ngira urakore ujugunye andi turebe. Ndakubaza ngo ni amagambo abiri ndi kukubaza, ico mwishuri uracemera nta ucemera. Tugende nyine. Aha, ico mwishuri urakizi ntacuzi? Ndakizi. Niba ufite agaciro gato ntabwo nakwemera. Igenda gute? Njye ndashaka kuguhaha. Ndakubaza, ufite igitsina kingana gute? None? Ntuzi uri kumva ko Mirembe afite ubuki bwe kandi. Ntuze kuba afite ubuki nanjye bihuriye he? Ubwo rero nanjye ninjye usigaye kuhakura. Mbonye ubuki. Wabihaze. Ntumbwire. Umva rero, reka nkubwire wa muhungu, ibyo turi bukore byose nta kintu turi bukore ntararya, ndashonje. Inyugwaro uri mu mikino ta. Umva, ibyo nakubwiye ndakomeje, ntabwo uri kunyumva. Nta kintu turi bukore ntararya. Uzi mama ko ndiko utangiye kunyishwitura amafaranga yanjye wamaze kugaca amata ugafite mu ntoki. None Biragenda ntabwo gute? kumva ikibazo mfite. Ntuzi yondo yawe ndayishingiye. Ubwo rero nanjye ntabwo mwishingiye mu gihe icyo kibazo mfite kitarakemuka, nanjye nta kintu turi bubarane. Kuki ko mwabaye mu Ibyo ndi kuvuga wabyumvise? Si kuki ubwenge bwose mutangiraga kubuzamura ari uko umuntu yarangije kubahereza amafaranga? None. Agahanguka umutima. Zana ibiryo njye, nindangiza kurya ubone ko. Ndakubwira ngo jana no mu nzu, nje kugushakira ibyo urajya. Niba uzi ko birimo ndajyamo, niba uzi ko. Jya kuntegereza, none turantegereza hano hanze. Nuse byo hari ikibazo aho nenda kuguha? Okay, ja mu nzu untegereze. Okay, icyo mpfa nuko mbona ibiryo. Ariko Mana yanjye, nkubwize ukuri, wa mukobwa we, nkubwiye, ngiye kugushakira ibyo urajya, ngushakire ibyo uranywa, ibintu byose mbishyire ku murongo, ariko nanjye ndagutatamura. Shiramo, shiramo. Kabaye. Wena mutata, ndamutata, ndamutatamura. Ndamutata, ndamutata, ndamutatamura. Ndamutata, ndamutata, ndamutatamura. Tata, tata, itata, ndamutata, ndamutata. Kabaye. Ja mu nzu. Upfa kunzanira ibiryo njye, niko nakubwiye. Ndakubambura, ndakumaramo icaka, ndakumaramo icanga, ndasikano n'igipapuro ngayo. Ureshya n'inkondo y'umura. Sohoka bayo. Utugeze aha ngaho ngo ninjye kugushakira ibyo kurya. Funga urwo rugi. Ndakugira imboga, ndakubiza uretse. Kafirahuni. Uri umukafuruni ku kanyombya yanjye, nka ni ukuri kw'Imana, uri umukafiruni. Narya inka. Kwirirwa muranyuza ahantu huzuye ibibwa biri kumokamoka, wowe mutanyije ni hehe? Reba ibikeri mwanyujijemo hano, ari kuvuga ibikeri nk'ijya yose. Reba ziriya imibu zose twanyuze, mushaka no kumpitana, ntanabibonye. Ahubwo nimwe muranyirasira, ndasa mva mu buzima. Ubu hano mpagaze, mama arahazi. Mama azi ko ndi kunyura muri izi mihangayiko zose, zibaga amashamba wanzanye. Mama arakazi, mbwira niba mama akazi. Abana bo mu rugo ntibari kwirira umutsima gw'amasaka, niba ntabwo bakubonye. Uraza ngo urandaza, ndakubwira ngo ndasa, ndetse ndi gutinya amasaha. Mana we, zakira ndasa, akira ndasa, ndasaze. Ndasa umuritse unyice, umvane ku isi birangiye. Wanyeretse imfungwa sinayirasa, hari umuntu wanyeretse ngo wo kurasa sinamurasa. Warinze ngo nsabe ngo nje ngo urandase. Ubundi kwifata umuntu mwanje wo murokoro ukanyirukanyisha ku muntu bakatiye burundu, uwo muntu umufasha no kunyica ntiyanyica. Wanze kumva. Umuntu bakatiye burundu nakwirukanka inyuma ngo uraje ngo ugiye kurasa uko wiboneye kose, warirasa rikamufata. N'ikindi. Hano ndasa, ndakubwira ngo ndasa niba aribyo ushaka. Kwiyamya ma. Kwiyamya sha. Ewe. Bita amabuno mato yirinda gusura. Ureshya n'inkondo y'umura. Muravuga mugira ngo ntabwo mbumva. Iyo ngeze kwirandana, ngenda umubaje ni kwa kabarizwa isanduka. Ewe. Dore ko kireba ubwanwa bucyagegennye, wagira ngo ni ya masunzu y'umutindi. Waretse kumutuka ko. Taziba nawe n'ay'umukecuru. Marigari umbwiye ngo iki? Ngo arabishoje? Mana yanjye we, ubu arakwapanyije, ubu neza kurongora ubusa nta igiceri se aguhaye. Habe n'ipfumuye pe, ariko rero ndimbati nyine nubwo bimeze bityo, hanze aha ngaha hari abasore pe, hari abantu bazi gukwakwanya. Uzi ko nagezeho nkumva n'igihe wamwishyura. Mu cyongereza. Nkoze y'ibibi, ikigoryi cy'umugore nashatse, imbwebwe gusa. Ngo mbwira buriya wavuga ngo bakubwire icyo kabyirwa inkuru mbiwe. Gusa ko yari amakuru. Amakuru nasangahe? Washinyitse amaguru wayateye hejuru wagaramye. Limoni parankwiye. Unshakira iki mu rugo wanjye? Geraho, unshakira iki mu rugo n'ibigambo uba wavuze wihitiraga? Data y'umukobwa, akira agapfunduro twigire. Oya, si ni mwebwe? Ni natwe, nitwe. Ndabibona. Ni nje n'uyu uyu, ariko cyane cyane uyu. Ndabibona ko ari nawe. Ubwo twari tubaye nk'abayobye, twataha, twagenda ugendere. We. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere, Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Domora, tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'urukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha, kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugende ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere. Nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma, nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ya, ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje. Limoni parankwiye. Isa 12 kuryama byananiye. Bonjour dale, ese waramutse ute mami? Njyewe ibintu ni insazi.